Uri kujyamo inama rero, nawe inama yawe nta kigenda. Ntabwo ushaka kwiyahura? Ntabwo mbishaka. None ubundi wari ugiye kubikorera iki? Nese ni wowe wanyahura? Ndi kugwa, urasa ngenda kuragiye. Ntabwo nitambukiye, mbona umuntu ari kunyegera ibiti. Navuze uriya muhungu siko niko nabagarana hariya. Navuze reka mufashe. Ahubwo reka Ngo ngufashe. Unsayidi. Ndavuga reka mufashe. Njye nkunda mufashe. Oya mutu, njye ntabwo nakwemera kwiyahura. Urumva, njye nimba nanjye kwiyahura njyenyine, urumva ukaba wageze ndanze nkapfa uri kundeba, urikumva tukazahura. Cyangwa ufite isoni ryo gupfa ndi kukureba. Ahubwo nabimenye, ufite isoni ryo gupfa ndi Ariko mucu, reka nkwereke, urumva kana. Aya nubwo abasore manza kwiyahura bya ni ibintu. Uri kujyamo inama rero, nawe inama yawe nta kigenda. Ntabwo ushaka kwiyahura? Ntabwo mbishaka. None ubundi wari ugiye kubikorera iki? Nese ni wowe wanyahura? Ndi kugwa, urasa ngenda kuragiye. Ntabwo nitambukiye, mbona umuntu ari kunyegera ibiti. Navuze uriya muhungu siko niko nabagarana hariya. Navuze reka mufashe. Ahubwo reka Ngo ngufashe. Unsayidi. Ndavuga reka mufashe. Njye nkunda mufashe. Oya mutu, njye ntabwo nakwemera kwiyahura. Urumva, njye nimba nanjye kwiyahura njyenyine, urumva ukaba wageze ndanze nkapfa uri kundeba, urikumva tukazahura. Cyangwa ufite isoni ryo gupfa ndi kukureba. Ahubwo nabimenye, ufite isoni ryo gupfa ndi Ariko mucu, reka nkwereke, urumva kana. Aya nubwo abasore manza kwiyahura bya ni ibintu.